Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa kane tariki ya 23 kwezi kwa kabiri 2023. Ni wa kane ukurikira umunsi w'ivu. Twibukiranye ko twatangiye igisibo munsi iminsi 40 idasanzwe dusabwa kubana na Yesu kandi tugahindura imyitwarire. Turazirikana n'abatagatifu Policarpo, Waliburga, Romana, Dozira na Lazaro. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ivuguruamategeko umutwe wa 30 murongo wa 15 kugeza kuri 20. Musa abwira imbaga y'Abayisraheli ati dore uyu munsi kiza imbere yawe ubugingo n'amahirwe, urupfu n'ibyago, kuko uyu munsi ngutegeka gukunda Uhoraho Imana yawe, kugenda mu nzira ze, kwita ku mategeko ye, ku mabwiriza ye no ku migenzo ye. Nukora utyo uzagira ubugingo, uzororoka ugwire kandi Uhoraho Imana yawe azaguhera umugisha mu gihugu ugiyemo kugira ngo ukigarurire. Amahirwe y'umuntu ni ukubaha Imana. Hari igihe dushakira amahirwe ku bitari byo tukajya mu cyaha, umuntu akumva ashaka amahoro, ashaka kwinezeza, ashaka, ariko mu by'ukuri bene ayo mahoro ni amahoro adatinda, ni amahoro twibeshya ko dufite, ariko amahoro nyayo nayo kumenya Imana, ukita ku mategeko yayo, ugashimishwa no gukora icyiza, ugashimishwa no kuba intungane, kandi wakora utyo ukazabona umugisha ari muri ubu buzima, ari ndetse no mu buzima buzaza. Ariko umutima wawe nutumvira Imana, ukemera kujya kunamira Imana zindi kandi ukazikorera, uyu munsi mubwiye nero yuko uzarimbuka. Muzarimbuka muzime rwose. Ibyo nibyagirwaga Abayisraheli mwoye kubaho igihe kirekire mu gihugu ugiye kwinjiramo umaze kwambuka Yorodani kugira ngo ukigarurire. Uyu munsi ijuru n'isi mbitanzeho abagabo kugira ngo abo bagabo bazabashinje. Nashyize imbere yanyu ubugingo n'urupfu, umugisha n'umuvumo. Hitamo rero ubugingo kugira ngo we nabaza gukomokaho mubeho mukunda Uhoraho Imana yawe, mwumvira ijwi rye kandi mumwizirikaho, bityo uzabaho mu gihugu Uhoraho yarahiriye, kuzaha abasokuruza bawe Aburahamu, Izaki na Yakobo. Uko uharanira ubutungane niko urushaho kunezerwa, kandi atari ukunezerwa muri ubu buzima gusa, ahubwo ukazanezerwa n'abakurambere bacu Aburahamu, Izaki na Yakobo. Bavandimwe, hari igihe tugira amahitamo mabi, wasanga umuntu ahisemo kubaho mu cyaha. Umuntu yubatse urugo ahisemo kuruta. Umuntu abyaye umwana ahisemo kutamurera cyangwa ahisemo kumuhisha. Umuntu abonye akazi ahisemo kwiba. Guhitamo nabi bijyana mu rupfu. Ikibabaje nuko iyo umuntu atangiye guhitamo nabi ntarutangira, ahubwo umubwiye ati nyamuneka ahinduka umwanzi we. Uko niko ujye ubona umugabo yabaye umwanzi w'umugore we, kuko yamubwiye ati nyamuneka, cyangwa umugore akaba yabaye umwanzi w'umugabo we, umuntu akaba umwanzi w'umuvandimwe we. Kuko abakubwira ibyiza ni bake, abakubwira ibigufasha ni bake mu buzima.
ariko ni buhindukira ugatera amabuye. Hari gihe muri no minsi hari indwara zateye abantu bahitamo ibigare, umuntu akabakora kure y'urugo rwe, hariho n'abajya bajya mu butumwa bw'akazi, aho kugira ngo ajye mu butumwa bw'akazi bwamujyanye akajya mu byaha, akazataha yarabyaye umwana cyangwa se yarateye inda cyangwa yaratewe inda cyangwa se yaraciye inyuma uwo bashakanye. Umuntu akagenda akabeshya umuntu ati ndi mu kazi, ndara mu kazi, ndagowe, abantu bakirwa bakuririra kuwishwe n'akazi kandi warasuwe na sekibi. Nyagasani, ngwino uhindura imitima yacu. Abantu bagatakaguza umutungo w'ingo zabo bawujyana mu buraya mu nzoga, bagasohoka badandabirana uwo waruzi mwahuruka muyoberwa, bakanywa ibiyobyabwenge, bakaririmba nta uteye indirimbo. Nyagasani, ngwino usura imitima yacu, tumenye guhitamo icyiza, tumenye kuguhitamo, tumenye kukurutisha byose, tumenye gusenyera sekibi kugira ngo tuzayo mu gihugu cy'isezerano wahaye abasokuruza bacu Abrahamu, Izaki na Yakobo. Abangaba bari intungane. Niwazifuza ijuru rero ngo uzarigeremo utabaye intungane. Muri iki gisibo nyagasana duhe iyo ngabire y'ubutungane. Turazirikana na Zaburi ya mbere, hahirwa umuntu wiringira Uhoraho. Mu bizakubaho byose uziringira Uhoraho. Nta muntu n'umwe amwiringiye ukorwa n'isoni. Ivanjili hagati yo turesanga kwa Luka umutwe wa 9 umurongo wa 22 kugeza kuri 25. Muri icyo gihe Yesu abwira abigishwa be ati umwana w'umuntu agomba kuzababara cyane, agacibwa n'abakuru b'umuryango n'abatware bahereza bitambo n'abigisha amategeko, akicwa kandi akazazuka ku munsi wa gatatu. Kuki Yesu yahisemo inzira y'ububabare? Si inzira y'ububabare yahisemo, yahisemo inzira y'urukundo. Iyo umuntu akunda, byanze bikunze ahura n'ububabare. Uzasabwa kwihangana, uzasaba kwirenga, urenga ibyakubabaje, ujye kutabara abandi. Urukundo ntirushobora kugenda mu nzira ngo ruirangize rudahuye n'ibirutambamira, n'ibiruca intege, n'ibigoye. Ariko umwana w'umuntu akavuga ati nzababara, nzakubitwa, nzacibwa n'abakuru b'umuryango, ari bo bavandimwe banjye n'abatware bahereza bitambo n'abigisha amategeko, ariko ku munsi wa gatatu nkazazuka. Dore igihe Yesu imbaraga nuko azazuka, azi ko ariho ajya, yegera urupfu ariko si rwo herezo. Muvandimwe, ntago wabara ari herezo ry'ubuzima bwawe. Wenda uyu munsi urababaye ariko si herezo. Wenda uri mu bigeragezo ariko si herezo. Wenda uragowe ufite ibibazo by'urudaca ariko si herezo. Nawe kandi urangajwe n'icyaha, menya ko iyi si atari herezo. Hari umunsi uzabazwa ibyo wakoze ukabura igisubizo, kuko wishinze iyi si ikakurindagiza. Yesu abwira bose ati niba rushaka kunkurikira yibagirwe ubwe, aheka umusaraba we maze ankurikire. Nshimishijwe no kukubwira nshuti y'Imana ngo Yesu ntayoboye ibyo urimo, ahubwo arakubwira ati heka umusaraba wawe unkurikire. Heka umusaraba wawe unkurikire, ntabwo akubwiye ngo reba uwo usigira, reba uwo ugerekaho. Oya, uvuga ati heka unkurikire. Ntuzahunge rero umusaraba wawe, ahubwo uzahunga icyagutandukanya na Kristo, kuko umusaraba
udufasha kumva neza agaciro k'urukundo rw'Imana. Yesu ati ushaka gukiza ubugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe ari yagirira azabukiza. Umuntu se watunga iby'isi yose ariko akabura ubugingo bwe cyangwa akabwangiza, byabimumariye iki? Bikumariye iki kugenda muri benzi ujya gucumura? Bikumariye iki gutura mu nzu nziza uriza abandi cyangwa utazi urumuri, utazi inzira y'urumuri? Bikumariye iki kwitwikira ijoro ukarara ugenda ukagera iwawe bukeye kandi uri mu nzira mbi? Bikumariye iki kubanira nabi abandi ukababuza amahoro, ukababuza ibyishimo kandi ntacyo bagutwaye? Bikumariye iki gutunga iby'isi yose ariko ukazahura ubugingo cyangwa ukabwangiza? Byaba bikumariye iki? Muvandimwe, uzirikane ibyo ukora, urebe niba hari akamaro bikumariye, maze uhitemo iby'ubwenge, kuko kubaho ni uguhitamo kandi guhitamo ni ukuzinukwa. Nuhitamo neza uzabaho, nuhitamo nabi uzaba wiyahuye. Imana ikumurikire kandi guha umugisha utagabanije, urakabaho.